Banyarwandakazi reka nanone mbaha ikaze mwebwe mwese mwakoze subscribe kuri Msafi TV. Nizera ko mukomeje kugenda mugubwa neza cyane. Amakuru yo ni menshi, niyo mpamvu ntari gutuza. Amakuru ni menshi akomeje kugenda avugwa ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Na makuru abarimo aratrendinga kabisa, abantu bavuga ati aya ni amakuru. Nukuvuga ngo ikintu tuje kuganiraho ni igihe hazabera igitaramo Mbaturamugabo cyakunze kwifuzwa na benshi muri muzika nyarwanda. Ngira ngo ni ibintu byari bimaze igihe bitegurwa ariko byaranze kuba byakunda. Noneho uwitwa The Ben yabishyizeho umucyo, yemeza neza ko iki gitaramo kizaba gihari. Ni post ya The Ben nyuma yuko yaravuye muri anniversaire ya Aliakour naho mu mujyi wa Goma, yaje kuba yakiraho post iriho ibipfunsi bibiri bigaragaza ko hazaba ari ryashona moto, aho The Ben avuga ko ibi bitaramo bigamije gufata cyangwa se kumenya umwami w'umuziki nyarwanda. Nuko ngo The Ben yashimangiye ko iki gitaramo ateganya gukora yatumiyemo Bruce Melody ari cyo guhanganira ikamba ry'umuziki w'u Rwanda muri rusange kuko byagiye bivuga. Ukuvuga ngo yavuyeyo yemera ko agomba gukubitwa kanyafu kunda na Bruce Melody, bitandukanye n'ibyavugwaga mbere. Ni mu ifoto yakoresheje ateguza iki gitaramo. The Ben yakoresheje ifoto y'inkumi ebyiri bigaragaza ko harimo guhangana, hakavamo utsinda undi. Bivuze ko uzatsinda undi ari uzitwara neza muri icyo gitaramo, nubwo nyuma hari ibindi bitaramo aba bahanzi bombi bazagenda bahuriramo bazenguruka igihugu cy'u Rwanda muri rusange. Namakuru meza cyane nuko nabikubwiye, ni The Ben yifashishije ibipfunsi bibiri byambaye uturinda ntoki tuzwi ku bakinnyi bitera amakofi. Umuhanzi The Ben yateguje rero abantu icyo gitaramo Mbaturamugabo, bivugwa ko azahuriramo na mugenzi we Bruce Melody, bakunze kwifurizwaho n'abafana babo ko bazahurira mu gitaramo kimwe, bakamenya ntese bakazahura mu gitaramo kimwe Mpinyuza Mugabo, tukamenya ntese ninde mwami w'umuziki nyarwanda aho bigeze ubu ngubu. Nukuvuga ngo ni iki gitaramo kizabimburirwa n'ibindi by'umwaka wa 2025, nicyo kizabimburira ibindi bitaramo by'umwaka wa 2026, dore ko kizaba tariki ya mbere Mutarama umwaka wa 2026 nkuko byagaragajwe n'umuhanzi The Ben wari wanakoze igitaramo cyabimburiye ibindi muri uyu mwaka wa 2025. Mu butumwa yanyujije ku mbuga nkoranyambaga ze, The Ben yifashishije ifoto y'ibipfunsi bibiri byambaye gants zimenyerewe ku bakinnyi b'umukinnyi w'iteramakofe, birebana n'uburyo bwo guhigana. Arangije yerekana ko iki gitaramo kizaba kuri iyi tariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2026. Uyu muhanzi kandi yanagaragaje ko amashusho ari gukora imyitozo mu nzu yabigenewe cyangwa muri gym. Yahise ashyiraho ubutumwa bugira buti kubo bireba bose mukomeze mukurikire muzamenya ibirambuye. Amakuru ahari avuga ko iki gitaramo kizahuriramo The Ben na Bruce Melody cyahawe izina rya Who is the best, nubwo izina ritaravugwa mu tugenekereje muri Kinyarwanda, ni ukuvuga ati ninde uhiga undi. Kizarangira hagaragaye urusha undi, ko dore ko aba bahanzi bakunze guhanganishwa n'abakunzi babo bavuga ko umwe arenze undi. The Ben kandi akize hanze aya makuru nyuma yuko aba bahanzi bombi baherutse gushyira umukono ku masezerano ataramenyekanye amakuru arambuye kuko yo ariko kuri yo, ariko bikavuga ko n'ubundi ari imikoranire irimo na kiriya gitaramo. Mu bihe bitandukanye abakunzi baba bahanzi bagiye babahanganisha, ariko bamwe bakavuga ko umwe arenze ku wundi, ndetse bikagera naho
aba bahanzi babibazwaho mu itangazamakuru niba koko hari ikibazo bafitanye ariko bakirinda kubivugaho byinshi. Mu bihe bitandukanye rero nkuko nabikubwiye, abahanzi bombi kandi bagiye guhurira mu gitaramo, bagiye guhura mu gitaramo kimwe, ni mu gihe bafatwa nk'abayoboye muzika nyarwanda muri iki gihe, yaba mu buhanga ndetse no mu gikundiro cy'abafana muri rusange. Ngayo nguko uko bimeze muri ikino gitaramo, aho bigiye kuba ni bato, reka tubyite bato nkuko mubizi. Hari bato yabayeho nziza mu mateka hano muri East Africa kuri muzika nyafrika. Ni bato yaciye impaka, yari bato y'uwitwa Cindy Sanyu ndetse n'uwitwa Shiba Karungi hariya mu gihugu cya Uganda, aho abafana ba Shiba bavugaga ko Shiba arenze Cindy Sanyu, aba Cindy Sanyu bakavuga ko arenze Shiba. Ni ntaho bitaniye rero n'ino deba yacu, aho tugiye kubona show ya Danje, kuko iyi ni show yari yitegerejwe cyane, kuko ni igihe kinini byateguwe, bamwe bakabyifuza ubundi bikanga, ariko ndizera neza ko ibi bigiye gukemuka. N'uwa ngo iyo bato yo mu Bugande byaje kurangira Cindy Sanyu atsinze Shiba Karungi. Ibi byasize ishusho nziza ku muziki wa Afrika ndetse no kuri music ya Uganda muri rusange, kuko nukuvuga ngo ino bato mbere ya nambere irimo kugaragaza ubuhanga ndetse n'ubukaka muri music nyafrika muri rusange. Nukuvuga ngo nyuma y'ibyo ngibyo nanone isiga ishusho nziza n'imibanire myiza ndetse n'imikoranire myiza y'abahanzi, kuko nubwo Cindy Sanyu yahigitse Shiba, ntabwo bibuza ko bakomeje kuba bari kumwe mu buryo cyangwa se mu gukorana mu bindi mishinga igiye itandukanye, cyane ko nigeze kubona post yaho Cindy Sanyu bari bafite n'indirimbo bari guteganya we na Shiba, ariko ino ndirimbo amakuru yayo sinzi aho byaje guhera. Ni kimwe rero n'ino bato tugiye kugira mu gihugu cy'u Rwanda. Gusa iyi ngiyo ni imbatura mugabo, kuko ugiye kureba mu rwego rwa fanatisme, Bruce Melody afite abafana benshi, cyo kimwe nuko Ben afite abandi benshi. Nanone kandi Ben yaje mu muziki Bruce Melody atarinjira fresh, ariko urwego Melody nawe ariho nawe rumeze neza cyane. Abajene bombi ni abajene b'abahanga cyane mu muziki nyarwanda, ni abanyamuziki kabisa ku buryo budashidikanywaho. Ahubwo turibaza ni who is the best, nkuko igitaramo kizitirirwa, nubwo wenda kizaba kiri mu bitaramo bya The Ben yashyizeho bizajya bitangira umwaka, ariko urumva ko gifite indi sermo yo kuba cyariswe ngo who is the best, ati ninde mwiza mu muziki, ninde mwiza uyoboye umuziki nyarwanda. Uwo munsi rero niwo munsi tuzamenya ntese impaka zakemutse hagati ya Ben ndetse na Bruce Melody, ubwo tuzaba tumaze kumenya umwami w'umuziki nyarwanda muri rusange. Kuri iyo itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere umwaka 2026 nibwo tuzamenya ni who is the best muri music nyarwanda. Yes, reka nkwifuza rero gukomeza kugira ibihe byiza cyane, ari nako nkomeza kugusaba gukora subscribe wowe utarakora subscribe, kuko amakuru yo ni menshi ngira ngo nawe urimo urabibona. Mbanagireje gutegurira kabisa amakuru menshi agiye atandukanye, arimo aracicikana kuri ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ari yo mbanaguteguriye nanone nkanjye ubwanjye. Ibiganiro byo ni byinshi kabisa, rero icyo ngusaba ni ugukora subscribe kuri like kuri Msafi TV nako, hanyuma nanone kandi ukabutemereye kujya kure, kuko ugize gutya ukajya kure wahomba byinshi kabisa, ko makuru yo ni byatsi byayo ni nagangari gayo kabisa. Rero icyo usabwa nta kindi ni gukora subscribe, like, ariko nanone ntukibagirwe gukanda kuri notification bell cyangwa kunzogera, kugira ngo ujye ubasha kubona notification ko hari amakuru mashyashya amaze kuba yakugeraho cyangwa amaze kuba
gutegurirwa. So reka mwifuze komeza kugira ibihe byiza cyane nkuko bisanzwe. Nanone Yakomi Ayo Safi Thaiga, the one and only, the baddest.